Iyi rero ni Minisiteri nshya iherutse gushyirwaho n'inama idasanzwe y'abaminisitiri yateranye ku wa 14 Nyakanga uno mwaka turimo w'2021. Tugiye kurebera hamwe rero abayobozi bane bishoboka cyane ko bashobora guhita bahabwa ino minisiteri. Turaza kubabwira abayobozi bane tunabavugeho byinshi bitandukanye bazwiho. Namwe ubwanyu rero muraza gukomeza hasi mutubwira uwo mubona koko kakwiriye ino minisiteri mu bitekerezo byanyu, mukomeza kugenda mutanga aho hasi. Ari nako kandi nkwibutsa ko nk'ibisanzwe ari Rwanda Update, umuyoboro wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ukugezaho amakuru utasanga ahandi, kandi amakuru y'ukuri, amakuru abazira ibihuha, kandi amakuru ubukeneye kugira ngo ubane nayo 5/5. Ureba aho hasi handitse subscribe. Ni inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa 3 tariki 14 Nyakanga 2021. Icyo gihe yari iyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Yashyizeho rero minisiteri nshya y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Ni ku nshuro ya mbere mu mateka y'u Rwanda minisiteri nk'iyi ngiyi ishyizweho. Iyi minisiteri ikazahuriza hamwe inshingano zari zifitwe na Komisiyo y'Igihugu ishinzwe kurwanya Jenoside CNRG n'iza Komisiyo ishinzwe ubumwe n'ubwiyunge. Nk'uko rero dusanzwe tubagezaho inkuru zicukumbuye, twaranganyije amaso hirya no hino maze dusanga hari bamwe mu bahabwa amahirwe yo kuba bayobora iyi minisiteri itarahabwa umuyobozi. Ibyo umunyamakuru wacu akaba yaragerageje gucukumbura ndetse anibaza wahabwa aya mahirwe yo kuyobora iyi minisiteri. Ndetse rero mugiye kunyemerera turebere hamwe bamwe muri aba bayobozi bahabwa amahirwe kurusha abandi. Namwe ubwanyu muraza kugenda mudufasha gutora uzayobora iyi minisiteri nshya nibiramuka bigenze nk'uko natwe ubwacu tubitekereza. Aba rero tugiye kurebera hamwe ni bamwe mu bahabwa amahirwe yo kuyobora iyi minisiteri nshya. Twihuse cyane rero ku mwanya wa mbere turahabona Fideli Ndayisaba. Avuka mu karere ka Huye, ni mu murenge wa Ngoma, akagari ka Matyazo. Yakoze muri Rwanda Revenue Authority. Si ibyo gusa, yayoboye intara y'Amajyepfo, abanameya w'umujyi wa Kigali. Kuri ubu ngubu rero ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Ni ku bamuzi rero bakavuga ko ari umugabo ucisha make kandi uzi gutega amatwi abantu b'ingeri zose. Ku bunararibonye asanganywe nk'umutekinisiye muri Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge, benshi basanga ari mu bahabwa amahirwe yo kuyobora iyi minisiteri. Dore ko rero iki gihe anamaze ayobora iyi komisiyo ngo yagaragaje umusaruro ushimishije, aho rero ngo yagiye ashyiraho imbaraga mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, cyane cyane rero mu gikorwa cyo guhana imbabazi hagati y'abagize uruhare muri Jenoside ndetse n'abayirokotse. Nk'umwe mu barokotse Jenoside kandi, ikibazo cyo kwishyura imitungo yangijwe muri Jenoside ku bayangije yakitwayemo neza nta wahutaje. Dore ko rero benshi bumvaga ko azashyiraho amategeko akaze ku bagomba kwishyura, ariko siko byagenze. Ibi rero bikamushyira mu bahabwa amahirwe cyane bo kuba bakwigukana kuyobora ino minisiteri nshya. Ku mwanya wa kabiri haraza undi mugabo ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, nawe kandi uhabwa amahirwe cyane, ni Honorable Bamporiki Edward. Uyu nguyu we yavutse tariki 24 Ukuboza mwaka 1983, maze avukira Nyamasheke ni mu ntara y'Uburengerazuba, ari naho yaje kwiga amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye. Yakuze akunda cyane kwandika imivugo, yanitabiriye kandi amarushanwa atandukanye mu bigo by'amashuri. Ni mu myaka ye 11 gusa y'amavuko yakoze ibikorwa bigaragaza ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda, birimo rero n'umuvugo witwa "Iyo badatsembwa tuba dutwenga". Umuvugo kandi wamamaye urimo ubutumwa bwubaka
abanyarwanda. Uyu muvugo kandi ni wo watumye amenyekana nk'umusizi ukiri umwana hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino. Ni mu busore bwe yigaragaje mu mivugo yarimwo ubutumwa butandukanye ndetse anitabira ahantu hatandukanye harimo mu birori byo ku rwego rw'igihugu ku munsi w'intwari n'indi minsi mikuru itandukanye yose yagiye yitabira mu bihe bitandukanye agaragaza ubutumwa bwe bukubiye mu mivugo icyo gihe yandikaga kanavuga imirimo yakoze rero hakaba harimo kuba yarabaye umudepite mu nteko nshinga amategeko ayoboye komisiyo y'itorero ry'igihugu NIC kuri ubu rero akaba ari umunyamabanga muri ministeri y'urubyiruko n'umuco n'umuntu uzwiho kugaragaza amateka y'u Rwanda mbere y'ubukoroni ndetse na nyuma yabwo uko abanyarwanda bari babanye n'icyabahuzaga ndetse n'icyakorwa kuri ubu ngubu kugira ngo ubumwe bari bafite bukomeze ndetse no kugira inama urubyiruko uko rugomba kwitwara muri ibi bihe birinda icyabatandukanya cyangwa se icyabacamo amacakubiri. Ni ku mwanya rero wa gatatu mbere yo kugaragaza ibyo byose bivugwa kuri Honorable Bamporiki Edouardi binamuha amahirwe cyane yo kuba yayobora iyi ministeri ku mwanya wa gatatu ritatu asanga Dr. Bizimana Jean Damascene. Uyu rero aza ku mwanya wa gatatu ni mu bahabwa icyizere. Yavutse rero mwaka wa 1950 ni umudiplomate w'u Rwanda kandi yahoze ari ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye. Dr. Bizimana Jean Damascene yavukiye muri paruwasi ya Cyanika ni mu cyahoze ari komini Nyakizu prefectura Butare. Ubu rero ni mu karere ka Nyaruguru yize amashuri ye mu maseminari haba muri seminari nto ndetse nyuma za gukomereza amasomo ye mu gihugu cy'Ubufaransa. Dr. Bizimana yabaye umusenateri ubu akaba yobora komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide SNRG. Akaba rero ari umuhanga cyane ku mateka y'u Rwanda mbere na nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ni umugabo uzwiho kutarya indimi by'umwihariko kuri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 kugaragaza abayigizemo uruhare kuva kuri leta ya Kayibanda ndetse n'iya Habyarimana uko yateguwe uko yashyizwe mu bikorwa imbaraga n'ubukana zakoreshejwe kugira ngo igerweho n'ibindi bigaruka kuri genocide yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'1994. Dr. Bizimana ni umugabo ugaragaza guhangana cyane n'abashaka gupfobya ndetse no guhakana genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane rero kuba bahanze igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abakoresha imvugo zo kuyihakana no kuyipfobya. Ibi rero birahita bitujyana ku mwanya wa nyuma nk'uko twabivuze n'undi mudamu mu by'ukuri uhabwa amahirwe cyane nk'uko tugiye kugenda turebera hamwe ingingo zitandukanye zitumwa habwa amahirwe yo kuba yakegukana uyu mwanya. N'uyu nguyu rero witwa Akanalise. Uyu ni umukobwa wa Colonel Nsekarije Aloys wanabaye ministri w'uburezi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yavukiye mu mujyi wa Kigali ahigira amashuri abanza yisumbuye ayiga ku Nyundo. Ni nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 mu gihugu cy'u Rwanda ako kanya yahise ahungira muri Kenya asangayo bamwe mu bo bavukana ariko ababyeyi be bari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Akanalise wahoze ari no mu matsinda y'abarwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda yatangaje ko inama yagiriwe na Gitwaza ndetse na Ministri Businge izo nama zatumye abona ko inzira arimo atari nziza maze ngafata icyemezo cyo gutaha mu Rwanda. Ubu ngubu aravuga ko yishimiye uburyo abayeho kuva ngo yagera ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Akanalise avuga ko muri Rwanda Day, mumbabarire, avuga ko muri Rwanda Day yo mwaka 2017 ngo nibwo yahuye na ministri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta Johnson Businge maze ngo icyo gihe bagiranye ikiganiro cy'isaha yose. Ministri Businge ngo yamugiriye inama zitandukanye maze ngamumara impungenge amubwira ko nataha mu gihugu cy'u Rwanda atazakurikiranwa n'inkiko. Ni muri Nyakanga mwaka 2017
nibwo Kanalisa ko kanya yahise aza mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ngo ahageze yishimira uburyo yakiriwe neza nk'umwana uje mu rwa mubyaye ndetse ngo ikindi cyamushimishije kurushaho ndetse kigatuma yumva nawe yicujije ibyo yakoze byose ngo ni uburyo yajyaga ajyana na Perezida Kagame mu gihe cyo kwiyamamaza maze ngakabona abaturarwanda mu byishimo bikabije bishimiye nyakubahwa Perezida Paul Kagame ngo kukwishimirwa n'abaturage byatumye mu by'ukuri yishima kurushaho nkuko nawe yagiye abitangaza mu bihe bitandukanye. Inama rero agira abana bavukiye mu buhungiro ngo ni ukwirinda abantu babashuka maze ngo bakabajya mu matwi bakababwira ko mu Rwanda nta mudendezo uhari, agashimangira ko rero nabirirwa bavuga ngo arafunzwe, yafatiwe pasiporo n'ibindi biharabika bikanasebya u Rwanda ngo ni ibinyoma byambaye ubusa. Colonel Nsekarije Aloyzi, nibutse mwe mwese mukurikiye Rwanda Update ko ari umwe mu basirikare bo mu rwego rwo hejuru bafashe ubutegetsi bayobowe na General Major Habyarimana Juvenal igihe bahirikaga ubutegetsi bwa Perezida Gerigwari Kayibanda hari mwaka w'1973. Bamwe rero mu basesenguzi bagasanga guha uyu mutegarugori uyu mwanya ngo byaba ikimenyetso cy'ubumwe bw'abanyarwanda, bityo rero akaba aza mu bahabwa amahirwe yo kuba bayobora iyi ministeri. Ngayo nguko rero ubu ni ubucukumbuzi twakoze, namwe ubwanyu muraza kugenda mutubwira undi muyobozi mubona hano mu gihugu cy'u Rwanda ukwiriye uno mwanya bitewe n'impamvu zanyu. Gatanu kuri gatanu mu kanya gato ndagaruka dukomeza kubana nk'ibisanzwe, usiga icyo gitekerezo cyawe hasi nk'ibisanzwe rero amakuru yo nakagaruka.